Bimwe mu bibazo bisaba gutekereza ndetse no gushishoza neza mu gihe uri kubisubiza ni ibibazo birimo amashusho. Bisaba kwitegereza neza ibiri mu mashusho ndetse ukabihuza n'amategeko y'umuhanda wize. Iyo wigeze kubona ikibazo kirimo ishusho runaka, biba bigoye kucyibagirwa. Ni kubw'iyo mpamvu twabazaniye amashusho yose abazwa mu kizamini ndetse n'uburyo abazwamo. Kanda kuri subscribe kugira ngo udacikwa n'amasomo dutanga yagufasha gutsinda ikizamini cya provisoire. Abashaka kwiga amategeko y'umuhanda ndetse n'abashaka kode zo gukoreraho ikizamini icyo ari cyo cyose, mutwandikire cyangwa muduhamagare kuri 0790253029, 0790253029. Reba iyo nimero iri kuri screen yawe hejuru, yirebe niba utabashije kuyandika. Ikaze ku Muhanda Academy. Turatangira n'ishusho ya mbere. Buri shusho turajya tureba mu kibazo, buri shusho turajya turireba mu kibazo. Ni ukuvuga ngo tugiye kureba ibibazo by'amashusho byose bibazwa mu kizamini cya provisoire. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo: ni iki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Ni iki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Twitegereze neza iyo shusho. Ni ukuvuga ngo ugeze mu bimenyetso bimurika usanze harimo itara ry'umuhondo. A. Kongera umuvuduko. B. Kugumana umuvuduko wari uriho. C. Kwitegura guhagarara. D. Gufata feri cyane. Ese ni iki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo itara ry'umuhondo? Ese ni A, ni ukongera umuvuduko? Ese ni B, ni ukugumana umuvuduko wari uriho? Ese ni C, ni ukwitegura guhagarara? Cyangwa ni D, ni ugufata feri cyane? Icyo wakora nta kindi rero mu gihe usanze harimo itara ry'umuhondo ni ukwitegura guhagarara, ni ukwitegura. Ni ukuvuga ngo igisubizo cy'ukuri hano ni C. Ni C, ikintu ugomba gukora nta kindi ni ukwitegura guhagarara. Ikibazo cya kabiri kirabaza ngo: inzira nyabagendwa ifite ibyerekezo bibiri, uruhande rw'ibumoso rudufasha iki? Ni ukuvuga ngo iyo dufite inzira nyabagendwa cyangwa se umuhanda, iyo ari umuhanda ufite ibyerekezo bibiri, uruhande rw'ibumoso rudufasha iki? A. Kunyuranaho gusa ntugaruke iburyo bwawe. B. Kunyuranaho cyangwa ugakatira ibumoso. C. Hemerewe kugenda imodoka zihuta gusa. D. Gukatira iburyo gusa utanyuranyeho. Ese inzira nyabagendwa ifite ibyerekezo bibiri, uruhande rw'ibumoso rudufasha iki? Ese ni A, rudufasha kunyuranaho gusa ntugaruke iburyo bwawe? Ese ni B, rudufasha kunyuranaho cyangwa ugakatira ibumoso? Ese ni C, hemerewe kugenda imodoka zihuta gusa? Cyangwa ni D, gukatira iburyo gusa utanyuranyeho? Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni B, uruhande rw'ibumoso rudufasha kunyuranaho cyangwa gukatira ibumoso. Ikibazo cya gatatu kirabaza ngo: mu bimenyetso bimurika itara ritukura rivuga iki? Mu bimenyetso bimurika itara ritukura rivuga iki? A. Hahagarara. A. Hagarara keretse niba ushaka gukata ibumoso. B. Hagarara niba ubona nta byago byaguteza. C. Birabujijwe kurenga icyo kimenyetso. D. Wemerewe kugenda niba aho asohokera mu masangano y'umuhanda hafunze. Ese mu bimenyetso bimurika itara ritukura rivuga iki? Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, ucyandike ku ruhande, ndetse nitwihuta tukavuga igisubizo utarahitamo ufashe pause mbere y'uko tukivuga, ubanze usome ikibazo neza ucyumve, cyangwa se usubize inyuma ubanze ucyumve neza ubone guhitamo. Ubwo rero kuri iki kibazo cya gatatu igisubizo cy'ukuri ni C. Itara ry'umutuku mu bimenyetso bimurika rivuga ko bibujijwe kurenga icyo kimenyetso. Birabujijwe kurenga icyo kimenyetso. Ikibazo cya kane kirabaza ngo: mu bimenyetso bimurika itara ry'umuhondo risobanura iki? Mu bimenyetso bimurika itara ry'umuhondo risobanura iki? A. Itegure kugenda. B. Birabujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe uwo murongo udahari icyo kimenyetso ubwacyo. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese mu bimenyetso bimurika itara ry'umuhondo risobanura iki? Ese ni A, itegure kugenda? Ese ni B, birabujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto cyangwa igihe uwo murongo udahari birabujijwe kurenga icyo kimenyetso ubwacyo? C. A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri hano ni B. Birabujijwe itara ry'umuhondo, iyo itara ry'umuhondo mu bimenyetso bimurika rivuze ko bibujijwe gutambuka umurongo wo guhagarara umwanya muto, cyangwa igihe uwo murongo udahari birabujijwe gutambuka icyo kimenyetso ubwacyo. Ikibazo cya gatanu kibaza ngo mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? Ese mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? Ese ni A, kwitegura kugenda? Ese ni B, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso? Ese ni C, hagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze? Cyangwa ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mu bimenyetso bimurika itara ry'icyatsi risobanura iki? A, kwitegura kugenda. B, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. C, hagarara niba inzira isohoka mu isangano ry'imihanda ifunze. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri urabona ari ikihe? Igisubizo cy'ukuri hano ni B. Itara ry'icyatsi rivuga uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Iyo bavuze ngo uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso, ikimenyetso bavuga ni ririya tara. Iyo bavuze ngo uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso, baba baguhaye uburenganzira bwo kurenga iryo tara, uburenganzira bwo kurenga icyo kimenyetso. Igisubizo cy'ukuri cyari B. Ikibazo cya gatandatu kirabaza ngo umurongo ucagaguye wera mu muhanda usobanura iki? Ese umurongo wera ucagaguye wo mu muhanda usobanura iki? A, birabujijwe kuwurenga. B, birabujijwe kuhahagarara. C, wegereye ahaguteza ibyago. D, kunyuranaho ntibyemewe. Ese umurongo ucagaguye wera wo mu muhanda usobanura iki? Ese ni A, birabujijwe kuwurenga? Ese ni B, birabujijwe kuhahagarara? Ese ni C, wegereye ahaguteza ibyago? Cyangwa ni D, kunyuranaho ntibyemewe? Igisubizo cy'ukuri hano ni A, usobanura ko bibujijwe kuwurenga. Usobanura ngo birabujijwe kuwurenga. Ubundi imirongo yombi yo mu muhanda, yaba umurongo urombereje ndetse n'umurongo ucagaguye, biba bibujijwe kuwurenga. Biba bibujijwe kuwurenga. Ariko umurongo wera ucagaguye hari igihe ushobora kuwurenga. Ushobora kuwurenga, ubundi mbere na mbere biba bibujijwe kuwurenga, ariko ukaba ushobora kuwurenga ugiye kunyuranaho, ugiye gukatira ibumoso, ugiye guhindura icyerekezo, cyangwa se ugiye gusubira iyo wari uvuye. Ubwo gusubira iyo wari uvuye bishobora kuba ugiye gukata usubira iyo wari uvuye. Icyo ni cyo gihe cyonyine ushobora kurenga umurongo wera ucagaguye. Ariko twitegereje muri ibi bisubizo bine dufite birabujijwe kuwurenga, birabujijwe kuhahagarara, birabujijwe kuwurenga byo nibyo, birabujijwe kuhahagarara ntabwo ari byo, wegereye ahaguteza ibyago ntabwo umurongo ucagaguye kubwira ko wegereye ahaguteza ibyago, nta nubwo umurongo ucagaguye uvuga ngo kunyuranaho ntibyemewe. Bityo rero igisubizo cy'ukuri cyari A, ivuga ko bibujijwe kuwurenga. Ikibazo cya karindwi kirabaza ngo muri iri sangano ry'umuhanda hari icyapa gisobanura guhagarara n'umurongo wera urombereje mu nzira. Ni iyihe mpamvu hari iki cyapa cyo guhagarara hano? Twitegereze muri iryo sangano ry'umuhanda hari icyapa gisobanura guhagarara n'umurongo wera urombereje mu nzira. Ni iyihe mpamvu hari kiriya cyapa cyo guhagarara? A, biragoye kubona neza mu muhanda munini. B, umuvuduko mu muhanda munini wavanyweho. C, ni mu isangano ry'umuhanda rikoreshwa cyane. D, hari imirongo iburira ibyago bitunguranye. Ese ni iyihe mpamvu kiriya cyapa kiri hariya? Ni iyihe mpamvu kiriya cyapa cyo guhagarara umwanya muto kiri hariya? Igisubizo cy'ukuri hano rero ni A. Impamvu kiba kiri hariya ni uko bigoye kubona neza mu muhanda munini. Ikibazo cya munani kirabaza ngo umuyobozi usunika ipikipiki agomba gufatwa nka A, umunyamaguru, B, umuyobozi w'ikinyabiziga, C, umugenzi, D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ese umuyobozi usunika ipikipiki afatwa nk'andi mu muhanda? Twitegereze neza iyo foto. Ni umuyobozi usunika ipikipiki afatwa nk'ande? Ese ni A, afatwa nk'umunyamaguru? Ese ni B, Afatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Ese ni C, afatwa nk'umugenzi, cyangwa ni D? A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ubwo kuri D byaba bivuze ko afatwa nk'umunyamaguru ndetse akanafatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. Usubije D nicyo waba uvuze. Ese muri ibisubizo uko ari bine, urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Gihitemo, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri rero ni B, igisubizo cy'ukuri ni B. Afatwa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga. Ikibazo cya 9 kirabaza ngo igice cy'inzira nyabagendwa gikikijwe n'imirongo ibiri y'umweru iciyemo uduce kandi iteganye. Twitegereze neza muri iyo foto, dufitemo umuhanda ufite ibisate bibiri. Mu mpera za buri gisate harimo imirongo ibiri iteganye icagaguye. Ni igice cy'inzira nyabagendwa gikikijwe n'iriya mirongo, ni ukuvuga ngo iriya mirongo ibiri iteganye iri mu ruhande rwo hepfo n'urwo haruguru. Hagati harimo igice cy'inzira nyabagendwa, harimo ahantu hagenewe kunyurwamo. Ese kiriya gice cy'inzira nyabagendwa gikikijwe n'imirongo ibiri y'umweru iciyemo uduce kandi iteganye, gisobanura ahagenewe guhagarara umwanya munini n'umuto? Iyo ni A. B, ahagenewe abanyamaguru. C, ahagenewe inzira y'ibinyamitende. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni C. Hariya ni ahagenewe inzira y'ibinyamitende, ni ahagenewe inzira y'ibinyamitende. Ikibazo cya 10 kirabaza ngo iki kimenyetso cyaka kimenyesha gukomeza. Iki kimenyetso cyaka kimenyesha gukomeza. Twitegereze neza ririya tara. A, yego. B, yego ariko ugatanga inzira ku banyamaguru. C, yego utanga inzira ku bandi bayobozi b'ibinyabiziga baturutse mu kindi cyerekezo. D, oya. Ese kiriya kimenyetso cyaka kinyemerera gukomeza? Hitamo igisubizo muri ibisubizo uko ari bine, ucyandike ku ruhande. Igisubizo cy'ukuri nizere ko wasoje kucyandika ari cyo D. Igisubizo cy'ukuri ni D. Itara ritukura ntabwo ritwemerera gutambuka, ntabwo ritwemerera gutambuka, rivuga ko bibujijwe kurenga icyo kimenyetso, birabujijwe kurenga kiriya kimenyetso. Ikibazo cya 11, ikibazo cya 11 kirabaza ngo uri umuyobozi wa velomoteri. Ikibazo cya 11 kirabaza ngo uri umuyobozi wa velomoteri uhuye n'umwe mu nshuti zawe agusaba ko wamutwara ukamusiga ku wundi muhanda. Ufite imyaka 18 ariko nta ngofero yindi yabigenewe ufite, wamutwara? Uri umuyobozi wa velomoteri ugahura n'umwe mu nshuti zawe akagusaba ko wamutwara ukamusiga ku wundi muhanda, kandi wowe ufite imyaka 18 ariko nta yindi ngofero yabigenewe ufite, ese wamutwara? A, yego. B, yego usibye urugendo rurerure. C, yego usibye urugendo rugufi. D, oya. Ese ni iki wakora? Hitamo ibisubizo uko ari bine. Igisubizo cy'ukuri rero ni D, oya. Ntabwo wemerewe gutwara umuntu nta kasike, nta ngofero yabigenewe ufite. 12, mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri ngomba gucana akaranga icyerekezo k'ibumoso. Mbere yo kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga cy'imitende ibiri ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Akaranga cyerekezo k'ibumoso nicyo twita ikinyoteri. Ikinyoteri turabizi ko iyo ugiye kunyura ku kinyabiziga ucana ikinyoteri cy'ibumoso. Ese niyo ngiye kunyura ku bayobozi b'ibinyabiziga by'imitende ibiri nabwo ncana akaranga cyerekezo k'ibumoso? A, yego buri gihe. B, igihe hari ikinyabiziga kinkurikiye. C, yego iyo nkurikiwe n'ibindi binyabiziga by'imitende ibiri. D, oya nta na rimwe kunyura ku binyabiziga by'imitende ibiri. Igisubizo nta kindi ni A, yego buri gihe ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Buri gihe ngomba gucana akaranga cyerekezo k'ibumoso. Twakomeje n'ikibazo cya 13. Ikibazo cya 13 kirabaza ngo nshobora kunyuraho umuyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru. Ese nshobora kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru? A, yego. B, Yego, nyuma yo kuvuza ihoni. C. Yego, mu gihe nkurikiwe n'ibindi binyabiziga. D. Oya. Ese nshobora kunyura ku muyobozi w'ikinyabiziga wahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru? A. Yego. B. Yego, nyuma yo kuvuza ihoni. C. Yego, mu gihe nkurikiwe n'ibindi binyabiziga. D. Oya. Igisubizo nta kindi hano ni D, ni oya, ntago wemerewe kunyura imbere y'ikinyabiziga cyahagaze imbere y'inzira y'abanyamaguru, ntago wemerewe kukinyuraho. Ikibazo cya 14, ikibazo cya 14 kirabaza ngo mu gihe cy'impanuka umuhanda n'ubundi bushotoranyi, ni iyihe nimero ya telefoni y'ubutabazi wahamagara? Ni ukuvuga ngo mu gihe cy'impanuka mu muhanda n'ubundi bushotoranyi, ni iyihe nimero ya telefoni y'ubutabazi wahamagara? Ese ni A ni 911? Ese ni B ni 100? Ese ni C ni 112? Cyangwa ni D ni 131? Ese ni iyihe nimero wahamagara mu gihe cy'impanuka mu muhanda n'ubundi bushotoranyi? Hitamo muri ibisubizo uko ari bine. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni 112. 112 niyo nimero wahamagara, niyo nimero ya polisi wahamagara. 15. Ugeze bwa mbere ahabereye impanuka yo mu muhanda harimo inkomere wakora iki? Ugeze bwa mbere ahantu habereye impanuka yo mu muhanda hakaba harimo inkomere, ni iki wakora? A. Gusohora inkomere mu kinyabiziga. B. Kubaha icyo kunywa. C. Kumenyesha impanuka no guhagarara. C. Kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ugeze bwa mbere ahabereye impanuka yo mu muhanda harimo inkomere, ni iki wakora? Ese ni A ni ugusohora inkomere mu kinyabiziga? Ese ni B ni ukubaha icyo kunywa? Ese ni C ni ukumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi? Cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Igisubizo cy'ukuri ni C. Icyo ugomba gukora hariya nta kindi ni ukumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi. Kumenyesha impanuka no guhamagara ubutabazi nicyo kintu wakora. Ikibazo cya 16 kirabaza ngo ni iyihe myifatire myiza wagira ugeze aho abana bari hafi y'inzira nyabagendwa? Ni ukuvuga ngo ugeze ahantu hari abana hafi y'inzira nyabagendwa, ni iyihe myifatire myiza wagira? Ni iyihe myifatire myiza wagira? A. Itonde witegereze niba ngombwa ubaburire unitegura kuba wahagarara. B. Ihute urenge aho abo bana bari. C. Komeza ugume ku muvuduko munini. D. Komeza ugende ku ruhande rw'iburyo. Ese ni iki wakora? Iyihe myifatire myiza wagira mu gihe ugeze aho abana bari hafi y'inzira nyabagendwa? Ese ni A. Itonde witegereze niba ngombwa ubaburire unitegure kuba wahagarara. B. Ihute urenge aho abo bana bari. C. Komeza ugume ku muvuduko munini. D. Komeza ugendere ku ruhande rw'iburyo. Ese urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero hano, igisubizo cy'ukuri ni A. Itonde witegereze niba ngombwa ubaburire unitegura kuba wahagarara. Itonde witegereze niba ngombwa ubaburire unitegura kuba wahagarara, niyo myifatire myiza wagira. Ikibazo cya 17 kirabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga yegereye aho umwana w'umuhungu utwaye akagare k'abana asezera ku nshuti ye. Ni iyihe myifatire myiza wagira imbere yaho? Ese uri umuyobozi w'ikinyabiziga ukaba wegereye aho umwana w'umuhungu utwaye akagare k'abana asezera ku nshuti ye, ni iyihe myifatire myiza wagira imbere ya bariya bana? Twitegereze neza muri iriya foto abo bana batubwira barimo. A. Ikomereze nk'aho utaragera mu nzira nyabagendwa. A. Ikomereze nk'aho ataragera mu nzira nyabagendwa. B. Itegure kureka uwo mwana w'umuhungu atambuke kuko yajya mu muhanda atitaye ku kinyabiziga cyawe. C. Gabanya umuvuduko ureke uwo mwana yambuke. D. Komeza nk'aho uwo mwana akiri mu nzira y'abanyamaguru. Ese ni iyihe myifatire wagira? Ese ni A, wakikomeza nk'aho ataragera mu nzira nyabagendwa? Ese ni B, wakitegura kureka uwo mwana w'umuhungu agatambuka kuko yajya mu muhanda atitaye ku kinyabiziga cyawe? Ese ni C, wagabanya umuvuduko ukareka umwana akambuka? Cyangwa ni D, wakomeza nk'aho uwo mwana akiri mu nzira y'abanyamaguru? Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko ubikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero ni B. Itegure kureka uwo mwana w'umuhungu atambuke kuko yajya mu muhanda atitaye ku kinyabiziga cyawe. Itegure kureka uwo mwana w'umuhungu atambuke kuko yajya mu muhanda atitaye ku kinyabiziga cyawe. Ikibazo cya 18 kirabaza ngo, ikibazo cya 18 kirabaza ngo, nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iyihe myitwarire wagira? Twitegereze neza muri iyo foto. Muri iyo foto urimo wowe uri umuyobozi w'ikinyabiziga. Icyerekezo cyawe ni kiriya kigaragazwa na ririya bara ry'umutuku. Hakurya hari umumotari, hari umuntu utwaye ipikipiki. Icyerekezo cye ashaka kujyamo kiragaragazwa n'ibara ry'umuhondo. Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iyihe myitwarire wagira? A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukomeza. B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kuguma ku ruhande rw'iburyo kugira ngo ahe inzira umumotari. C. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gutegereza. D. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gutanga inzira ayiha umumotari. Ese ni iyihe myitwarire wagira? Ni ikihe gisubizo cy'ukuri muri ibi bisubizo uko ari bine? Gihitemo ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukomeza. Turabibona neza kuri mu muhanda mugari, uriya mumotari ari mu muhanda ushamikiye kuri uyu muhanda mugari. Bityo rero iyo uri mu muhanda mugari uba ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere y'ibindi binyabiziga biturutse ku yindi mihanda ishamikiye kuri uwo muhanda. Niyo mpamvu tuvuze ko igisubizo cy'ukuri ari uko umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukomeza. Ikibazo cya 19 kirabaza ngo, umuyobozi w'ikinyabiziga ageze hafi y'inzira y'abanyamaguru yakwitwara ate? Umuyobozi w'ikinyabiziga ageze hafi y'inzira y'abanyamaguru yakwitwara ate? A. Kugabanya umuvuduko mu gihe cyiza ukitegura guhagarara. B. Gukomeza ugendera ku muvuduko uri hejuru mu gihe umunyamaguru ategereje. C. Kuguma ku muvuduko yari afite mu gihe umunyamaguru atarambuka. D. Kuvuza ihoni ukaguma ku muvuduko wahozeho. Kuvuza ihoni akaguma ku muvuduko yahozeho. Ese ni iki yakora? Hitamo muri ibisubizo uko ari bine ucyandike ku ruhande. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni A. Icyo agomba gukora ni ukugabanya umuvuduko mu gihe cyiza akitegura guhagarara. Kugabanya umuvuduko mu gihe cyiza akitegura guhagarara. Igisubizo cy'ukuri cyari A. Ikibazo cya 20 kirabaza ngo, umuyobozi w'ikinyabiziga akurikiye ibinyabiziga bibiri yifuza kubinyuraho, ni iki yashingiraho mbere yo kubanyuraho? Ni ukuvuga ngo dufite ibinyabiziga bibiri biri muri iriya shusho, wowe uri inyuma yabyo, uri inyuma ya biriya binyabiziga bibiri wifuje kubinyuraho. Ese ni iki washingiraho mbere yo kubanyuraho? A. Ugomba kuzinyuraho zombi. B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. C. Ibyapa byahageze ntibimwemerera kunyuranaho. D. Imbere hari inzira y'abanyamaguru. Ese umuyobozi w'ikinyabiziga ukurikiye biriya binyabiziga bibiri akaba yifuza kubinyuraho, ni iki yashingiraho mbere yo kubinyuraho? Ese ni A. Agomba kuzinyuraho zombi. Ese ni B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. Ese ni C. Ibyapa byahageze ntibimwemerera kunyuranaho. Cyangwa ni D. Imbere hari inzira y'abanyamaguru. Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, ucyandike ku ruhande uze kubona uko ubikosora. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni B. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. Si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. Ikibazo cya 21 kirabaza ngo, ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora ashaka gukatira iburyo? Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora ashaka gukatira iburyo? Twitegereze neza muri iyo foto, umuyobozi w'ikinyabiziga ashaka gukatira iburyo. Ese ni iki yakora? A. Vuza ihoni umenyesha umunyegare ko ushaka gukatira iburyo. B. Kata ikoni imbere y'umunyegare. C. Emerera umunyegare akomeze inzira ye. D. Ongera umuvuduko kugira ngo umutange gukata imbere ye. Ese ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora ashaka gukatira iburyo? Ese ni A. Ni ukuvuza ihoni umenyesha umunyegare ko ushaka gukatira iburyo. Ese ni B. Wahita ukata ikoni imbere y'umunyegare. Ese ni C. Emerera umunyegare akomeze inzira ye. Cyangwa ni D. Ongera umuvuduko kugira ngo umutange gukata imbere ye. Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero ni C. Emerera umunyegare akomeze imbere ye. Icyo wakora nta kindi ni ukwemera uriya munyegare agakomeza imbere yawe. Ni ukubanza ukareka umunyegare agakomeza, ubundi ukabona gukata. Igisubizo cy'ukuri cyari C. Uriya muyobozi agomba kwemerera umunyegare agakomeza imbere ye. Ikibazo cya 22 kirabaza ngo ni ayahe matara umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukoresha mu gihe cy'ibihu? Ni ayahe matara umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukoresha mu gihe cy'ibihu? Ese ni A. Ni amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma hamwe n'amatara magufi. Ese ni B. Ni amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma. Ese ni B. Ni amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma. Ese ni C. Ni amatara magufi. Cyangwa ni D. Ni urumuri rusanzwe. Ni ayahe matara umuyobozi w'ikinyabiziga agomba gukoresha mu gihe cy'ibihu? Hitamo muri ibisubizo uko ari bine. Ese ni A. Ni amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma hamwe n'amatara magufi. Ese ni B. Ni amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma. Ese ni C. Ni amatara magufi. Cyangwa ni D. Ni urumuri rusanzwe. Igisubizo cy'ukuri ni A. Ni amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma hamwe n'amatara magufi. Amatara kamenabihu y'imbere n'ay'inyuma hamwe n'amatara magufi. 23. Muri ibi binyabiziga ni ikihe gihagaze nabi? Twitegereze neza muri iyo foto. Ese muri biriya binyabiziga bibiri ni ikihe gihagaze nabi? A. Ibinyabiziga byombi. B. Ikinyabiziga cy'icyatsi. C. Ikinyabiziga cy'umutuku. D. Nta na kimwe gihagaze nabi. Ese ni ikihe gihagaze nabi muri biriya byombi? Gihitemo, cyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Ibinyabiziga byombi bihagaze nabi. Twitegereje neza muri iyi foto, ikinyabiziga cy'inyuma cyahagaze mu nzira y'abanyamaguru kandi ntibyemewe. N'icy'imbere nta mwanya uhagije cyasize hagati yacyo n'inzira y'abanyamaguru. Bityo rero ibinyabiziga byombi bihagaze nabi. 24. Ni gute umuyobozi w'ikinyabiziga yanyura ku munyegare hano? Utwaye ikinyabiziga inyuma y'uyu munyegare uri muri iyo foto, ni gute wamunyuraho? A. Aha umuyobozi w'ikinyabiziga ntashobora kumunyuraho. B. Atarenze umurongo wera ucagaguye. C. Arenze umurongo wera ucagaguye. D. Nta kurenga iyi mirongo yombi. Ese ni gute umuyobozi w'ikinyabiziga yanyura umunyegare hano? Ese hano umuyobozi w'ikinyabiziga ntashobora kumunyuraho? Ese yamunyuraho atarenze umurongo wera ucagaguye? Ese ni C. Yamunyuraho arenze umurongo wera ucagaguye. Cyangwa ni D. Nta kurenga iyi mirongo yombi. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero ni C. Yamunyuraho arenze umurongo wera ucagaguye. Ni ukuvuga ngo iyo mu muhanda harimo imirongo ibangikanye, umwe ucagaguye undi urombereje, umuyobozi w'ikinyabiziga yubahiriza ibitegeko n'umurongo yegereye. Ni ukuvuga ngo hariya niba turi kugendera iburyo, umurongo utwegereye ni umurongo ucagaguye. Bityo umurongo ucagaguye twemerewe kunyuraho igihe tugiye kunyuranaho, igihe tugiye gukatira ibumoso cyangwa se tugiye guhindura icyerekezo cyangwa tugiye gusubira aho twari turi kuva. Ubwo ni ukuvuga ngo rero hano niba tuzakurikiza uriya murongo ucagaguye, twemerewe kuwurenga tukanyura kuri uriya munyegare. Igisubizo cy'ukuri cyari C. 25. Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora aramutse ahumishijwe n'urumuri rw'amatara y'ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo? Ni ukuvuga ngo utwaye ikinyabiziga, ikindi kinyabiziga kiri guturuka mu kindi cyerekezo kiguhumishije amaso, gicanye amatara maremare ku buryo kiguhumisha amaso. Ni iki wakora? A. Humisha ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo ucana amatara maremare. B. Egera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, nibinashoboka ugabanye umuvuduko. C. Canira amatara ikinyabiziga kiva mu kindi cyerekezo. D. Ongera umuvuduko kugira ngo usohoke muri urwo rumuri vuba. D. Ongera umuvuduko kugira ngo usohoke muri urwo rumuri vuba. Ese ni iki wakora? Ese ni A. Wahumisha ikinyabiziga giturutse mu kindi cyerekezo ugicanira amatara maremare? Ese ni B. Wakegera ku nkombe y'iburyo, byanashoboka ukagabanya umuvuduko? Ese ni C. Wacanira amatara ikinyabiziga kiva mu kindi cyerekezo? Cyangwa ni D. Wakongera umuvuduko kugira ngo usohoke muri urwo rumuri vuba? Igisubizo cy'ukuri nta kindi hano ni B, ni uko wakegera ku nkombe y'iburyo bw'umuhanda, byanashoboka ukagabanya umuvuduko. Ikibazo cya 26 kirabaza ngo: ni iki ugomba gukora igihe wegereye ikimenyetso kimurika kiva mu cyatsi kijya mu muhondo? Ni iki ugomba gukora igihe wegereye ikimenyetso kimurika kiva mu cyatsi kijya mu muhondo? A. Ongera umuvuduko kugira ngo usoze ikoni. B. Komeza kuko itara ry'icyatsi rigiye kwaka. C. Hagarara niba utateza ibyago. D. Komeza ubwitonzi witegura guhagarara mu gihe itara rihindutse umutuku. Ese ni iki ugomba gukora? Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi rero ni C. Hagarara niba utateza ibyago. Hagarara niba utateza ibyago. Ikibazo cya 27 kirabaza ngo: ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga akwiye kumenya mu gihe akurikiye umuyobozi w'ikinyamitende ibiri kandi imodoka y'umweru iri gusubira inyuma ijya mu muhanda? Ni ukuvuga ngo twitegereze neza iriya foto. Wowe uri umuyobozi w'ikinyabiziga, uri inyuma y'uyu mumotari. Turi kubona umumotari uri kuri moto, tukabona n'indi modoka iri gusubira inyuma iza mu muhanda, iri kuza mu muhanda, iri kujya mu muhanda. Wowe uri inyuma yabyo byombi. Ese ni iki wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ukwiye kumenya mu gihe ukurikiye umuyobozi w'ikinyamitende ibiri kandi iriya modoka y'umweru iri imbere iri gusubira inyuma ijya mu muhanda? A. Umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma azahagarara nabona umuyobozi w'ikinyamitende ibiri. B. Umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora gusaba umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma guhagarara. C. Amatara yo guhagarara ashobora kuzima ikinyabiziga gikomeza gusubira inyuma. D. Umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Ese ni iki ugomba kumenya mu gihe ukurikiye ibinyabiziga bibiri? Hitamo muri ibisubizo uko ari bine. Ese umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma azahagarara nabona umuyobozi w'ikinyamitende ibiri? Ese ni B. Umuyobozi w'ikinyamitende ibiri ashobora gusaba umuyobozi w'ikinyabiziga gisubira inyuma guhagarara. Ese ni C. Amatara yo guhagarara ashobora kuzima ku ikinyabiziga kigakomeza gusubira inyuma. Ese ni D. Wowe nk'umuyobozi ukwiye kumenya ko umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. Wahisemo ikihe gisubizo? Cyandike mu ikayi yawe kugira ngo uze kubona uko wikosora, urebe niba ari cyo cy'ukuri. Igisubizo cy'ukuri nta kindi hano ni D. Icyo ugomba kumenya mu gihe ukurikiye biriya binyabiziga bibiri ni uko umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora guhagarara bitunguranye. Umuyobozi w'ikinyamitende ashobora guhagarara bitunguranye. 28. Aha ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora mu gihe ashaka kujya iburyo? Ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora mu gihe ashaka kujya iburyo? Utwaye iki kinyabiziga, ushaka kugenda hariya muri kiriya cyerekezo kigaragazwa na kariya kamenyetso k'umutuku, ushaka gukatira iburyo. Ese ni iki wakora? A. Gukomeza hagati y'abanyamaguru babiri. Hariya imbere hari abanyamaguru babiri, hariya muri uriya muhanda ushaka gukatamo hari abanyamaguru babiri. Ese ni A. Ni ugukomeza hagati y'abanyamaguru babiri. Ese ni B. Ni ukuvuza ihoni ukongera umuvuduko. Ese ni C. Ni uguhagarara ukareka abanyamaguru bakambuka. Cyangwa ni D. Reka umunyamaguru umwe atambuke ubone umwanya wo gutambuka. Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi rero ni C. Ni uguhagarara ukareka abanyamaguru bagatambuka. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C. Ni uguhagarara ukareka abanyamaguru bagatambuka. 29. Aha umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyura kuri aba banyamagare. Twitegereze neza muri iyo foto. Ese umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyura kuri aba banyamagare? A. Oya, umuyobozi ntashobora kureba imbere neza. B. Yego, kuko umurongo wera ucagaguye udashobora kuba udacagaguye. C. Yego, abanyamagare bazumva imodoka bave mu nzira. D. Yego, kuko buri kinyabiziga kiba mu kindi cyerekezo gishobora kuguha inzira. Ese hano wemerewe kunyura? Ushobora kunyura kuri aba banyamagare? Hitamo igisubizo cya nyacyo muri ibi ngibi uko ari bine, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri rero ni A. Hariya umuyobozi w'ikinyabiziga uri inyuma y'ariya magare ntashobora kuyanyuraho kubera ko adashobora kureba neza imbere, ntabwo abasha kureba mu ntera ndende imbere. Igisubizo cy'ukuri cyari A. Aha ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora? Tugeze kuri 30. Aha ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora? Ni ukuvuga ngo wowe ugiye kwegera iriya nzira y'abanyamaguru. Ese ni iki wakora? A. Kwemera abanyamaguru kwambuka umuhanda. B. Kuvuza ihoni ugakomeza. C. Tegereza mu nzira y'abanyamaguru kugeza imodoka izimye. D. Kongera umuvuduko mbere y'uko abanyamaguru bambuka. Ese aha ni iki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora? Ese ni A. Ni ukwemerera abanyamaguru kwambuka umuhanda. Ese ni B. Ni ukuvuza ihoni ugakomeza. Ese ni C. Ni ugutegereza mu nzira y'abanyamaguru kugeza imodoka izimye. Cyangwa ni D. Ni ukongera umuvuduko mbere y'uko abanyamaguru bambuka. Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko ubikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero hano ni A. Ni ukwemerera abanyamaguru kwambuka umuhanda. Icyo ugomba gukora ni ukwemerera abanyamaguru kwambuka umuhanda. 31. Muri ibi binyabiziga bine ni ikihe kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo kiva mu muhanda munini kijya mu muto? Muri ibi binyabiziga bine ni ikihe kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo kiva mu muhanda munini kijya mu muto? Twitegereze biriya binyabiziga uko ari bine. Ni ukuvuga ngo ese muri biriya binyabiziga bine, twitegereze neza muri iriya foto, ni ikihe kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo kiva mu muhanda munini kijya mu mutoya? Biriya binyabiziga bine byose birashaka gukata bijya iburyo. Ni ikihe kiri mu buryo bwiza? Ese ni ikinyabiziga cya mbere? A. Ikinyabiziga cya mbere kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo. B. Ikinyabiziga cya kabiri kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo. C. Ikinyabiziga cya gatatu kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo. D. Ikinyabiziga cya kane kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo. Ni ikihe kiri mu buryo bwiza? Gihitemo, cyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni A. Ikinyabiziga cya mbere nicyo kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo. Ikinyabiziga cya mbere nicyo kiri mu buryo bwiza bwo gukata ikoni ry'iburyo. 32. Umurongo w'umweru urombereje uciye hagati y'umuhanda uvuze iki? Ese umurongo w'umweru urombereje uciye hagati y'umuhanda uvuze iki? A. Umuyobozi wese abujijwe kuwurenga. B. Abanyamitende bemerewe kunyuranaho. C. Kuhahagarara biremewe. D. Guhindukira ku manywa. Ese umurongo w'umweru urombereje uciye hagati y'umuhanda uvuze iki? Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Uriya murongo uvuze ko umuyobozi wese abujijwe kuwurenga. Mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Mbere y'uko umuyobozi w'ikinyabiziga akata ibumoso mu nzira nyabagendwa, nihe ikinyabiziga kigomba kuba kiri? Twitegereze neza iriya foto. A. Mu ruhande rw'iburyo bw'inzira nyabagendwa. B. Gusa iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. C. Mu ruhande urwo arirwo rwose rwo hagati mu nzira nyabagendwa. D. Mu ruhande rw'ibumoso mu nzira nyabagendwa. Ese urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Igisubizo cy'ukuri ni B. Agomba kuba gusa ari iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. Agomba kuba gusa ari iburyo bwo hagati y'inzira nyabagendwa. 34, iki kimenyetso gitanzwe n'umuyobozi ubifitiye ububasha cyo guhagarara. Iki kimenyetso gitanzwe n'umuyobozi ubifitiye ububasha cyo guhagarara a. Ku bakoresha umuhanda bamuturutse imbere. B. Ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse imbere n'inyuma. C. Ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse inyuma. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese umukozi ubifitiye ububasha iyo azamuye ikiganza kizamuye aba avuze iki? Amenyesha abandi guhagarara. Ese ni A. Amenyesha abakoresha umuhanda bamuturutse imbere gusa guhagarara. Ese ni B. Ni ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse imbere n'inyuma. Ese ni C. Ni ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse inyuma. Cyangwa ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B. Iyo umukozi ubifitiye ububasha azamuye ikiganza hejuru aba avuze guhagarara ku bakoresha umuhanda bose bamuturutse imbere n'inyuma. Abamuturutse imbere n'inyuma bose baba bagomba guhagarara. 35, ibi byapa byo mu muhanda birabuza kunyuranaho ibumoso. Ibi byapa byo mu muhanda birabuza kunyuranaho ibumoso. Ese ibi byapa byo mu muhanda birambuza kunyuranaho ibumoso? Kimwe mu byapa birimo hariya nkeka ko kitagaragara ni iki ngiki nabashyiriye ku ruhande, iki ngiki kiri hano ku ruhande. Ese biriya byapa birimo hariya muri iriya shusho birambuza kunyuranaho? A. Yego. B. Yego iyo ufite umuvuduko wa kilometero 90 mu isaha. C. Oya. D. Nta gisubizo cy'ukuri. Ese igisubizo cy'ukuri urabona ari ikihe? Gihitemo cyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko ubikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero, igisubizo cy'ukuri ni A. Yego. Byo byonyine iki cyapa cyonyine kirabuza kunyuranaho. Iki cyapa kibuza kunyuranaho. Iki cyapa ni icyapa kibuza kunyuranaho. Cyo cyonyine kirahagije kikubuza kunyuranaho. Igisubizo cy'ukuri niyo mpamvu kibaye yego. Biriya byapa biri mu muhanda birakubuza we nk'umuyobozi kunyuranaho. 36, umuhanda uromberejeho ibice byinshi. Ndashaka kunyura kuri izi kamyo ebyiri mu gihe gito ibumoso icyarimwe. Biremewe? A. Yego. B. Oya. C. Yego bikorewe ibumoso. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese nyuma yo kwitegereza iriya shusho n'ukuntu ziriya modoka zimeze, ziriya kamyo nemerewe kuzinyuraho icyarimwe ibumoso? Ese ni A ni yego, ese ni B ni oya, ese ni C yego bikorewe ibumoso, cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero hano, banza ugihitemo mbere yuko nkivuga. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni A yego nemerewe kuzinyuraho. Yego nemerewe kuzinyuraho. 37, ku muyobozi w'ivatiri iki cyapa kivuze iki? Ku muyobozi w'ivatiri iki cyapa kivuze iki? Twitegereze neza muri iyo foto. Ese ku muyobozi w'ivatiri iki cyapa kivuze iki? A. Kirambuza gutwara ku muvuduko utarengeje kilometero 5 mu isaha. B. Nta burenganzira kimpa mu gihe gikurikizwa ku binyabiziga bifite hejuru ya toni 5. C. Ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurengaho. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese nk'umuyobozi w'ivatiri kiriya cyapa kirambuza iki? Kiriya cyapa kivuze iki? Kiriya cyapa kivuze iki? Igisubizo cy'ukuri rero ni C. Kiriya cyapa ntacyo kindebaho mu gihe bireba gusa ibipima toni 5 no kurengaho. Ni ukuvuga ngo ntacyo bindebaho mu gihe bireba gusa izipima toni 5 no kurengaho. Ni ukuvuga ngo kiriya cyapa kirimo hariya, kiriya cyapa kibuza ibinyabiziga bifite uburemere burenze toni 5. Kibuza ibinyabiziga bifite uburemere burenze toni 5 kuhanyura. Bityo rero nk'umuyobozi w'ivatiri, ivatiri iba ifite toni 5 kumanura, iba ifite uburemere buri munsi ya toni 5. Umuyobozi w'ivatiri we yemerewe kuhanyura. Niyo mpamvu tuvuze ko we ntacyo bimurebaho, ibyo kibuza ntacyo bimurebaho mu gihe bireba gusa imodoka zifite uburemere burenze toni 5, nibyo binyabiziga kiriya cyapa kibuza kunyura hariya. Igisubizo cy'ukuri cyari C. 38, ndashaka gukata iburyo, biremewe? Twitegereze neza muri icyo kimenyetso kimurika na biriya byapa bihari, twitegereze. Ese niba nshaka gukatira iburyo, A yego, B yego ariko nyuma yo guhagarara, C ntabwo byemewe, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese niba nshaka gukata iburyo biremewe cyangwa ntabwo byemewe? Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, cyandike mu ikayi yawe kugira ngo uze kubona uko wikosora. Ndashaka gukata iburyo biremewe? A yego, B yego ariko nyuma yo guhagarara, C ntabwo byemewe, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, cyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero hano ni C, ntabwo byemewe, ntabwo byemewe. Niyo mpamvu bitemewe. Niba ushaka gukatira iburyo, urabanza witegereze kiriya cyapa kibuza gukatira iburyo, witegereze na kiriya kigutegeka gukomeza imbere, ndetse witegereze n'iyi feruje ikimenyetso kirimo. Ikimenyetso kiri muri feruje kirakwemerera gukomeza kugenda. Icyapa kiri imbere kirakubuza gukatira iburyo. Ikiri imbere yaho gifite ishusho y'uruziga kikagira umuzenguruko, nta muzenguruko gifite ubuso bw'ubururu ndetse n'ikirango cy'umweru, n'icyapa gitegeka, kiragutegeka gukomeza imbere. Bityo rero ntabwo wemerewe gukatira iburyo, ntabwo wemerewe gukatira iburyo. 39, umuhanda wambukiranya inzira ya gari ya moshi. Umuhanda wambukiranya inzira ya gari ya moshi. A nshobora gukomeza kwambuka umuhanda kubera ko uruzitiro rufunguye. B nshobora guhagarara munsi y'itara ry'umutuku rimyatsa. C ntabwo nakomeza urugendo rwanjye, ngomba guhita mpagarara. D nta gisubizo cy'ukuri. Nta gisubizo cy'ukuri. Ese urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe muri ibi ngibi? Gihitemo, cyandike ku ruhande. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni B, ngomba guhagarara munsi y'itara ry'umutuku rimyatsa. Ahantu hose uzabona itara ry'umutuku riba rikubuza gutambuka. Bityo rero ugomba guhagarara munsi ya ririya tara ry'umutuku rimyatsa. 40, mpagaze ku murongo wo guhagarara umwanya muto. Twitegereze neza muri iyo foto ibyapa birimo. Ese nshobora gukata iburyo? B nshobora gukata ibumoso. A nshobora gukata iburyo. B nshobora gukata ibumoso. C nshobora gukata ibumoso cyangwa iburyo. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Gihitemo, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko ukosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi kirimo hano, nta kindi ni B, nshobora gukata ibumoso. Nshobora gukata ibumoso. Gukatira iburyo birabujijwe. Niba uhagaze ku murongo wo guhagarara umwanya muto, nicyo kiriya cyapa kikubwira. Iyo kiriya cyapa gihari cya stop kiba kikubwira guhagarara ku murongo wo guhagarara umwanya muto, ukabanza ukareka ibinyabiziga biri mu muhanda wegera bigatambuka. Ubwo rero niba ugihagaze iruhande, ugomba kwita no kuri kiriya cyapa kikubuza gukatira iburyo, ahubwo ukaba wemerewe gukatira ibumoso. Ubwo rero igisubizo cy'ukuri nta kindi hano, igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, nshobora gukatira ibumoso. Nshobora gukatira ibumoso nicyo gisubizo cy'ukuri. Ikimenyetso cya 41, ngomba. Twitegereze neza iyo foto. A ngomba guhagarara igihe gito kuri iki cyapa cy'umuhanda. B ngomba guhagarara ngatanga inzira kuri metero 100 ntarengwa kuri iki cyapa. C ngomba gutanga inzira nkanahagarara iyo ari ngombwa muri metero 100 ntarengwa kuri iki cyapa. D nta gisubizo cy'ukuri. Ese ngomba gukora iki Imbere ya kiriya cyapa, twitegeze neza kiriya cyapa. Ese ngomba guhagarara igihe gito kuri iki cyapa cy'umuhanda? Ese ngomba guhagarara ngatanga inzira kuri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa? Ese ni se ngomba gutanga inzira nkanahagarara iyo ari ngombwa muri metero 100 ntarengwa kuri iki cyapa, cyangwa ni D nta gisubizo cy'ukuri? Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero hano ni B, ngomba guhagarara nkatanga inzira kuri metero 100 ntaragera kuri kiriya cyapa. Ni ukuvuga ngo ugomba guhagarara muri metero 100 mbere y'uko ugera kuri kiriya cyapa. Ikimenyetso cya 42 kirabaza ngo ndashaka gukata ibumoso. Imodoka y'icyatsi yaje irahagarara, ninde ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere? Twitegereze muri iyi foto, hari imodoka y'icyatsi iri hariya imbere. Hari imodoka y'icyatsi iri ahagana imbere, iyi ngiyi, iyi modoka niyo bari kutubwira, niyo modoka y'icyatsi bari kutubwira. Ni ukuvuga ngo njyewe ndashaka gukata ibumoso. Iriya modoka y'icyatsi yaje irahagarara, ninde ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere? A, mfite uburenganzira bwo gutambuka mbere. B, imodoka y'icyatsi ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere. C, twembi nta burenganzira bwo gutambuka mbere, gusa tugomba gutambukana ubwitonzi. D, nta gisubizo na kimwe kirimo. Ni ukuvuga ngo njyewe ndi guturuka hano muri uyu muhanda ufite inzira y'abanyamaguru imbere yawo. Ubwo njyewe inzira y'abanyamaguru indi imbere. Hari ikindi kinyabiziga kiriya cy'icyatsi, iriya modoka y'icyatsi nayo iri hariya hakurya. Ese ninde ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere? Ese ni A, ni njyewe ufite uburenganzira bwo gutambuka mbere? Ese ni B, iriya modoka y'icyatsi niyo ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere? Ese ni C, twembi nta burenganzira bwo gutambuka mbere dufite, gusa tugomba gutambukana ubwitonzi? Cyangwa ni D, nta gisubizo na kimwe kirimo. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni B, iriya modoka y'icyatsi niyo ifite uburenganzira bwo gutambuka mbere kuko iri mu muhanda mugari, njye ndi mu muhanda ushamikiye kuri uriya, bityo rero ikinyabiziga kiri mu muhanda mugari nicyo kiba gifite uburenganzira bwo gutambuka mbere y'ibindi binyabiziga byose. Igisubizo cy'ukuri cyari B. 43, mfite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano. Twitegeze neza iryo sangano. Ese mfite uburenganzira bwo gutambuka? Mfite uburenganzira bwo gutambuka muri iri sangano? A, yego niba ukata ibumoso. B, oya niba ukata iburyo. C, yego bitewe n'aho ngana. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese mfite uburenganzira bwo gutambuka mbere? A, tuvuge njye ndi guturuka muri uyu muhanda, uyu nguyu ifoto yafatiwemo, hano mfite uburenganzira bwo gutambuka mbere? A, yego niba ukata ibumoso. B, oya niba ukata iburyo. C, yego bitewe n'aho ugana. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, cyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, yego bitewe n'aho ngana. Nemerewe gutambuka mbere bitewe n'aho ngana. 44, ndi ku muvuduko wa kilometero 20 mu isaha. Nshobora gukomeza muri iri sangano ry'umuhanda? Tugeze muri iri sangano ry'umuhanda, hari iriya feruje. Ese ndi ku muvuduko wa kilometero 20 mu isaha, nshobora gukomeza muri iri sangano ry'umuhanda? A, oya. B, yego nshobora gukata iburyo. C, yego nshobora gukata ibumoso cyangwa iburyo. D, yego nshobora gukata ibumoso gusa. Ese urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe muri ibi ngibi? Gihitemo ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni A, oya ntabwo nemerewe gutambuka muri iri sangano, ntabwo nshobora gukomeza muri iri sangano. Muri iri sangano harimo amatara abiri, itara ry'umutuku n'itara ry'umuhondo. Ni ukuvuga ngo itara ry'umutuku ni iry'abantu bakomeza imbere, itara irindi ry'umutuku ni iry'abakatira ibumoso, iry'umuhondo ni iry'abakatira iburyo. Ariya matara yose rero ntabwo atwemerera gutambuka. Itara ry'umutuku ribuza kurenga icyo kimenyetso, naho itara ry'umuhondo riravuga ngo birabujijwe kurenga umurongo wo guhagarara. Umwanya muto no mu gihe udahari, icyo kimenyetso ubwacyo. Ubwo rero igisubizo cy'ukuri ni A. Oya, ntabwo nemerewe, ntabwo nshobora gukomeza muri iri sangano. 45. Umuyobozi w'ikinyabiziga aritegura kunyuraho ibumoso. Umuyobozi w'ikinyabiziga aritegura kunyuraho ibumoso. Twitegereze neza iyo foto. A. Nshobora kumunyuraho nyuze iburyo. B. Sinshobora kumunyuraho. C. Nshobora kumunyuraho nciye ibumoso ariko mbonye ko mfite umwanya uhagije. D. Nta gisubizo cy'ukuri. Ese uramutse uri muri uyu muhanda, uri kubona kiriya kinyabiziga kikuri imbere, ese ushaka kukinyuraho? Ushobora kukinyuraho ibumoso? A. Ushobora kukinyuraho unyuze iburyo. B. Sinshobora kumunyuraho. C. Nshobora kumunyuraho nciye ibumoso ariko mbonye ko mfite umwanya uhagije. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, cyandike ku ruhande. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi rero ni C. Nshobora kumunyuraho nciye ibumoso ariko mbonye ko mfite umwanya uhagije. Hari umuntu ushobora kwibeshya agahita avuga ko umwanya uri kuboneka uri iburyo, bityo we yaca iburyo. Ibyo rero ntabwo byaba ari byo. Igisubizo cy'ukuri ni uko buri gihe kunyuranaho bikorerwa ibumoso ariko bigakorwa ari uko ubonye ko ufite umwanya uhagije. Bityo rero igisubizo cy'ukuri ni C. Nshobora kumunyuraho nciye ibumoso ariko mbonye ko mfite umwanya uhagije. 46. 46 kirabaza ngo uhereye kuri ibi byapa habujijwe, uhereye kuri ibi byapa habujijwe iki? A. Kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa n'ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso no kugendera ku muvuduko urenga kilometero 70 mu isaha. B. Kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa cyangwa ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso. C. Kugendera hejuru ya kilometero 70 mu isaha. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese twitegereje neza iyi foto tukareba biriya byapa birimo, ni ibiki bibujijwe? Ni iki bibujijwe? Ese ni A. Habujijwe kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa n'ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso no kugendera ku muvuduko urenga kilometero 70 mu isaha? Ese ni B. Habujijwe kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa cyangwa ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso? Ese ni C. Habujijwe kugendera hejuru ya kilometero 70 mu isaha? Cyangwa ni D. Nta gisubizo cy'ukuri. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi ni A. Birabujijwe kunyuranaho ku binyabiziga bikururwa n'ibinyabiziga birengeje imitende ibiri ibumoso no kugendera ku muvuduko urenga kilometero 70 mu isaha. Nicyo kintu kibujijwe. 47. Ndashaka guparika ikinyabiziga iburyo mu nzira y'abanyamaguru. Twitegereze neza muri iyo foto. Ndashaka guparika ikinyabiziga iburyo ku nzira y'abanyamaguru. Ndashaka guparika ikinyabiziga iburyo ku nzira y'abanyamaguru. A. Biremewe munsi y'iki cyapa. B. Biremewe imbere y'iki cyapa. C. Birabujijwe imbere n'inyuma y'iki cyapa. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese ko nshaka guparika ikinyabiziga iburyo ku nzira y'abanyamaguru, ese biremewe? A. Biremewe munsi y'iki cyapa. B. Biremewe imbere y'iki cyapa. C. Birabujijwe imbere n'inyuma y'iki cyapa. D. Nta gisubizo cy'ukuri. Ese urabona igisubizo cy'ukuri ari ikihe? Hano nta kindi gisubizo cy'ukuri ni A. Biremewe munsi ya kiriya cyapa. Kiriya cyapa kirimo P kiratwemerera guparika munsi yacyo. Biremewe rero munsi ya kiriya cyapa. 48. Iki kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Twitegereze neza iyo foto, harimo umurongo urombereje. Ese umurongo urombereje uvuga iki? A. Biremewe kunyuranaho. B. Umuyobozi abujijwe kukirenga. C. Wegereye icyapa cyo guhagarara umwanya muto. D. Umuhanda ufunganye. Ese kiriya kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo. Ese ni A. Biremewe kunyuranaho. Ese ni B. Umuyobozi abujijwe kukirenga. Ese ni C. Wegereye icyapa cyo guhagarara umwanya muto. Cyangwa ni D. Bivuze umuhanda ufunganye. Igisubizo cy'ukuri nta kindi, banza ugihitemo, ucyandike ku rupapuro rwawe kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, ni B, umuyobozi abujijwe kukirenga. Umurongo urombereje w'umuhanda, umuyobozi aba abujijwe kuwurenga. Iki kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Twitegereze neza, noneho mu muhanda harimo umurongo ucagaguye. Ese umurongo ucagaguye uvuga iki? A, umuyobozi abujijwe kurenga umurongo wera ucagaguye keretse mu gihe bitateza icyago. B, birabujijwe kunyuranaho. C, biremewe kunyuranaho ariko nturenge umurongo wera ucagaguye. D, birabujijwe gusubira inyuma. Ese kiriya kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Ese ni A, umuyobozi abujijwe kurenga umurongo wera ucagaguye keretse mu gihe bitateza icyago? Ese ni B, birabujijwe kunyuranaho? Ese ni C, biremewe kunyuranaho ariko nturenge umurongo wera ucagaguye? Cyangwa ni D, birabujijwe gusubira inyuma? Hitamo igisubizo ubona ari icya nyacyo, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri nta kindi rero ni A, umuyobozi abujijwe kurenga kiriya kimenyetso, abujijwe kurenga uriya murongo wera ucagaguye keretse mu gihe bitateza ibyago, nibwo ashobora kuwurenga. 50, mu gihe utwaye ikinyabiziga uva kuri A ugana kuri B, iki kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Twitegereze neza iyo foto, utwaye ikinyabiziga uva kuri A ugana kuri B. Ese kiriya kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Twitegereze iriya mirongo ibiri ibangikanye mu muhanda, iriya mirongo ivuze iki? A, umuyobozi ashobora kurenga umurongo wera udacagaguye mu gihe cyo guhindukira gusa. Umuyobozi ashobora kurenga umurongo wera udacagaguye mu gihe cyo guhindukira gusa. B, umuyobozi w'ikinyabiziga abujijwe kunyuranaho, uretse gusa abayobozi b'ibinyamitende nibo bashobora kurenga umurongo wera udacagaguye. C, umuyobozi w'ikinyabiziga abujijwe kunyuranaho arenze umurongo wera udacagaguye. D, umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho mu gihe bitateza ibyago. Ese mu gihe utwaye ikinyabiziga uva kuri A ugana kuri B, iki kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Hitamo igisubizo muri ibi ngibi uko ari bine byose, ucyandike ku ruhande kugira ngo uze kubona uko wikosora. Igisubizo cy'ukuri hano nta kindi rero ni D, umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho igihe bitateza ibyago. Ni ukuvuga ngo mu muhanda harimo imirongo ibiri ibangikanye, twebwe turi kugendera iburyo. Niba turi kugendera iburyo rero, iyo mu muhanda harimo imirongo ibiri ibangikanye, umuyobozi w'ikinyabiziga yubahiriza ibitegekwa n'umurongo, yubahiriza umurongo umwegereye. Ni ukuvuga ngo niba turi iburyo, umurongo utwegereye, niba turi kuva kuri A tujya kuri B, umurongo utwegereye ni uyu murongo ucagaguye. Bityo rero niyo mpamvu twavuze ko umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho mu gihe bitateza ibyago. Wowe wemerewe kunyuranaho, umuyobozi uri iburyo yemerewe kunyuranaho kubera ko twegereye uriya murongo ucagaguye. Ibi ni ibimenyetso 50 bibazwa mu bizamini bya provisoire. Nizere ko hari ikintu ukuyemo, kandi niba utarakanda kuri subscribe, nizere ko aka kanya ugiye gukandaho. Kandaho kugira ngo buri somo ryose dushyizeho ryagufasha gutsinda ujye uhita uribonera ku gihe. Murakoze cyane rero, mugire ibihe byiza kandi Imana ibarinde.